Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga Congo ageze mu modoka, ariko yitegereje neza dore ngo arabona ifoto ya Sumeiri. Ubwo niko yatangiye kuba yamubaza ati: "Sino foto ndimo ndabona ahangaha yaba ari iy'umugore wawe?" Dore umugabo nuko nguko yarebye icyunzwe gitangira kuba cyashoka, igitangira kuba cyamurenga, ariko nawe yaritegereje kureba neza ifoto nyine. Dore urimo urabibona ko ari kumwe n'umugore we, ndetse nawe bari kumwe, ubona ko bishimye. Ubwo niko yabibonye atangira kuba yavuga ati: "Dore niwe, uyu ni Sumeiri, uyu niwe." Dore umugabo dore gutangira kuba byamurenga nyine, arimo arabivugira mu mutima, agatangira kuba yakibaza ati: "Se aracyari muzima?" Umugore yamukora akamubaza ati: "Yewe mugabo, yewe mugabo." Umugabo ari kure cyane mu bitekerezo, akamubaza ati: "Se umeze neza? Mbwira, waba unaniwe se? Ukeneye kuba waruhukaho gatoya? Itugenda ubanza uruhukeho gatoya, urananiwe." Ubwo niko nyine umugore yatangiye kuba yamubaza ati: "Urananiwe? Itugenda uruhukeho gatoya." Umugabo nyine urimo urabibona ko ari kure cyane, ariko umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Kabisa ndimo ndabibona ko birimo birakora, ibirimo biragenda biba." Dore umugore n'ubwo buryo arimo arabivugamo ati: "Tegereza, uraza kuba wareba ukuntu bino bintu byose biri buze kuba byarangira, ibitegerezo." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Nta n'umwanya na mutoya ndibuze kuba naguhereza wo kuba waruhuka cyangwa ngo wabitekerezaho, ibyo byo ntibiri buze kuba byakunda, reka reka." Umugore niko yamubwiye ati: "Ese urananiwe? Tugende ujye kuba waruhuka." Ubwo niko bagiye tayari bagenda bakimbagira gake gake, ubona ko ibintu ari ruzungu, ibintu ari pole pole, ibintu ari bunyi bunyi. Tayari dore naho ngaho baje. Ariko mbere yuko dusoza, reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarekoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha, wibagirwe kuba wakora kuri like. Dore nuko nguko abandi baje gake gake ya tayari. Dore umugabo nawe atangira kuba yareba umugore, akamwitegereza, amubwira ati: "Yewe, umbabarire, umbabarire nyine ku byabaye." Gake gake umugabo nyine niko yatangiye kuba yavuga ati: "Umbabarire kuba nishe umunsi wa mbere twari dusohokanye, cyangwa twari tumeze nk'aho dusohokanye, umbabarire kuba nabyangije." Umugore nawe akamubwira ati: "Ntabwo ndi kumwe nabigushinza, yewe nta n'ikintu na kimwe ndimo ndagushinza, umbabarire ahubwo wenda ikindi gihe bizakunda." Undi agatangira ati: "Congo shenge we, ni ukuri umbabarire, ndakwinginze, reka ngembe najya mu nzu mwimbere, ariko ubimenye ko ngewe ndimo ndakwiyumva mu bihambaye kandi ni ibya nyabyo, buri gihe mba nifuza kuba naguma iruhande rwawe." Nyine umugabo niko yatangiye kuba yabwira umukobwa, arimo aramubwira ati: "Ngewe ndumva ko nazaguma iruhande rwawe, nkazaguhora iruhande." Umukobwa nawe akamubwira ati: "Ntangire impungenge, nanjye sinzigera ngusiga, reka reka, sinzigera ngusiga." Umukobwa niko nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "Sinzigera ngusiga, ngaho ujyamo imbere ujye kuba waruhuka, ijyamo imbere ube waruhuka." Umugabo nyine niko yabyumvishije, atangira ati: "Ngakira, akira mbanze ngukubita agasomyo." Ubwo niko yamukubise agasomyo gake gake, pole pole, bunyi bunyi. Umugore n'ubwo buryo arimo arareba, akitegereza, agatangira no kuba yaseka, ariko ni kwa guseka bitamuturutseho, yumva atanashaka cyangwa se atanifuza. Ni uko nguko yahise avuga ati: "Ngerekane yigendere." Tayari tayari, ariko umugore nyine we yaje kuba yakihorera, nta bintu byinshi we agamije, nta n'ibyo arimo arashaka. Tayari dore n'ubwo buryo arimo ararebamo yasigaye aho ngaho, ariko afite akajinya, akajinya kamurenze, akajinya kamurenze. Dore n'ubwo buryo arimo ararebamo avuga ati: "Si Kigali we, si Kigali we." Tayari tayari, ubwo nta kindi kintu nakubwira, uyu mugore ikintu cyamuzanye ni ukwihorera gusa. Kwihorera nicyo kintu cyamuzanye ahangaha, kandi agomba kuba yabikora ku kibi n'icyiza, nta kintu na kimwe kizamubuza kuba yakihorera. Dore nuko nguko arimo aramanuka yitekerereza, arimo aravuga ati: "Icya mbere ni uko ibintu byanjye byose nzabigeraho, nta kintu kizatuma ntabigeraho, byose nzabigeraho, nzabigeraho uko byatwara igihe cyose, ariko nzaruhuka ari uko mbigezeho." Aranabivuga n'amarira agashoka amatama, amarira akazenga mu maso. Umugore nyine ukamenya ko, cyangwa se ugahita ubibona ko aba yababaye, yarakaye. Tayari dore nuko nguko yatangiye kuba yanarira, iyo abitekereje nyine biramurenga, bikamucanga cyane, bikamucanga. Tayari tayari, n'ubwo buryo yagiyemo. Ubwo aho ngaho naho bagahita batwereka aho hari uwaje yirukanka cyane, arimo arahamagara ati: "Mabuja, yewe mabuja, ibosi arahageze, nyakubahwa arahageze, nyakubahwa arahageze." Itayari nyine ni uku nguku abakozi yaje arimo aravuga ati: "Ibosi arahageze, bosi arahageze, arahageze, arahageze." Itayari dore umugabo nawe ni uko nguko yaje. Umugore ariko we yumiwe, yabonye umugabo yitaga umugabo we arimo arakora ibintu bidakorwa cyangwa se ibintu bitanabaho. Dore ni uko nguko umugore arimo arareba gake gake, agatangira ati: "Iki, iki, iki, iki." Itayari gake gake ubona ko ibintu ibitameze neza. Itayari hagati y'abano bo ibintu ntibimeze neza. Undi yatangiye kuba yamubwira ati: "Niko, ubu nibwo wibutse se ko nagize anniversaire? Ubu nibwo ugiye wabyibuka ko nagize anniversaire? Nabibonye uri kumwe n'undi mugore ari we Congo Congo, nakwiboneye cyangwa se ndabizi ko mwari muri kumwe, ibyo nari mbizi, nari mbizi, nabibonye." Ubwo undi agatangira kuba yavuga ati: "None uragira ngo bitange iki? Uragira ngo bigende gute? Ni icyo ushaka ko cyahinduka kuri ibyo ngibyo? Uragira ngo bigende ute? Mbwira, uragira ngo bitange iki cyangwa se bihindure iki kuri ibyo ngibyo urimo urambwira?" Umugore yatangiye kuba nawe yahaguruka, avugira hejuru, amubwira ati: "Gute? Gute watinyuka kuba wavuga gutyo? Uko niko wakiregura se?" Undi yaravuze ati: "Niregura iki? Ahubwo reka dukore divorce, reka dukore divorce, ibaduhe gatanya." Undi akavuga ati: "Gatanya mu buhe buryo? Uratinyuka gute ukaba wavuga ngo baduhereze gatanya igute?" Undi akamubwira ati: "Ngewe kubera ko ndi mu rukundo na Congo, ndi mu rukundo na Congo Cenge, rero ndagira ngo baduhereze gatanya, ndashaka gatanya." Umugore yarabyumvishije, yarumiwe cyane, arumirwa cyane. Undi atangira kuba yamubwira ati: "Rero ndagira ngo baduhereze gatanya, icyo nicyo kintu nshaka kuba nakubwira." Dore umugore yatangiye kuba yareba hirya, agatangira ngo: "Urimo urakundana na Congo, ngo urimo urakundana na Congo Shenge? Ibyo bintu se urakomeje, cyangwa ni ibintu urimo urambwira kano kanya kugira ngo bitaza kuba byandakaza, cyangwa se urimo uragira ngo bibe byandakaza kano kanya? Ni gute wavuga ngo urimo urakunda umuntu? Mu buhe buryo? Akira, abanza witegereze neza urebe." Ubwo ni uko nguko yatangiye kuba yamubwira ati: "Reba ahangaha, abanza witegereze, itegereze neza." Ubwo niko batangiye kuba bavuga ati: "Ibintu byose ntabwo bimeze neza hagati ya Congo ndetse n'umukobwa bita Cu ukundana n'umugabo bita Jiang Hao. Ntabwo ibintu byose bimeze neza, rero kampani yabo barimo barayishyira mu byago." Umugore nicyo kintu arimo aramwereka, amubwira ati: "Wabibonye, wabibonye, nuramuka utandukanye nanjye cyangwa se ukaba nyine warekana gukundana nanjye, ikampani iraza kuba yamanuka ijye hasi cyane." Undi akamubwira ati: "Ni wowe uyifashe, ni wowe uyifashe, ku buryo nugenda uri buze kuba watumirwa hasi. Ibyo ni inzozi zawe kandi biri mu bitekerezo byawe. Ibyo ndagira ngo mbe nakubwira ati ko nta kintu na kimwe bivuze. Yewe, ndakubwira ati nta kintu na kimwe bisobanuye. Ikampani yanjye ntabwo yajya hasi bitewe ngo nuko ngo umugore nkawe ngo ari we wayitabara. Reka reka, ibyo ngibyo byo ibisubizo aho bikuye. Ntabwo kampani yanjye yajya hasi ngo bitewe nawe. Mu buhe buryo se byaba bigenze gute? Ahubwo reka mbe nakubwira ati ejo saa 2 uzabe uhari, ngo usange mu biro idukore divorce. Icyo nicyo kintu nakakubwiye. Urimo urabyumva neza? Ndimo ndashaka divorce kandi umvire no mu nzu. Urimo urabyumva neza?" Undi akamubwira ati: "Gute nabikora? Igute nabikora?" Undi akamubwira ati: "Rero nanjye ibintu ndimo ndakubwira ni uko nta bwoba na bukeya mfite, kandi utegereze kuba wareba ibintu ndibuze kuba nagukorera. Mfite n'ibimenyetso by'uko wishe Esumeyiri, ibimenyetso ndabifite ko wishe Esumeyiri." Yatangiye kuba yamushyiraho amakosa yose, akamubwira ati: "Gute wabinshinza?" Undi akamubwira ati: "Ahubwo se ni gute ntabigushinza? Ni gute ntabigushinza?" Umugabo yatangiye nyine kuba yabimushinza, akamubwira ati: "Cyane cyane ko ubushuti bwawe cyangwa se ngewe twari inshuti." Umugabo nicyo kintu yahise amubwira ati: "Cyane cyane ko n'ubundi twari inshuti, ibyo byose ngewe nta n'ikintu nakubwira mu inama, ibyo birangirira aho." Ngo dore umugore yasigaye arimo aravuga ati: "Jiang Hao, igute? Ariko ntabwo ngiye natuma umvira mu nzira, ntabwo natuma ugenda ukajya kure cyane, ibyo ngibyo byo byibagirwe." Umugore yiyemeje kuba yaguma ahatiriza, ahatana. Yaravuze ati: "Ntabwo byakunda, ntibiri bikunde, reka reka." Ubwo ni kundi nawe ari aho ngaho. Arimo arabyumva byose, ibintu byose birimo biragenda bijya aho ngaho imbere. Afite akantu k'amajwi yabateze amajwi, yatangiye kuba yavuga ati: "Mugende muryoherwe n'ubwo buribwe, muryoherwe n'ubwo buribwe murimo muragenda munyuramo." Tayari dore ni uko nguko umugore aracyategereje ku muryango, umugabo nawe ni uko nguko yaje. Umugore nawe aracyategereje kureba umugabo yahise amubona. Ubwo nawe ni uko nguko yasohotse. Kwitegereza neza yabonye umugore agihagaze aho ngaho. Yaramubonye, atangira kuba yakumirwa, akivugisha mu mutima ati: "Se uyu se aracyategereje iki, cyangwa aracyategereje iki ahangaha?" Dore ni uko nguko yaje gake gake, pole pole. Tayari yaje amubaza ati: "Se ni ukubera icyo uri hano?" Undi akavuga ati: "Nari mpangayitse, nari mpangayitse cyane, numvaga mfite ikibazo. Ahubwo uzi uko nari nshaka kuba nakinjira? Ni ukuri numvaga nshaka kuba nakinjira, kuko numvaga nshaka kuba namenya ukuntu umeze. None se umeze neza? Hari ikibazo waba wagize? Ibintu byose bimeze neza ko utarimo uravuga neza? Mbwira ni ukuri, hari ikibazo waba wagiriyemo imbere?" Undi ati: "Hoya, nta kibazo nagiriyemo imbere, ahubwo nuko nari ndimo ndavuga ku bintu bya divorce. Nashakaga kuba nakora divorce n'uriya mugore, rero ndagira ngo abe yamvira mu buzima, agenda atoma nyiri. Niyo mpamvu, naho ubundi nta kindi kibazo na gitoya mfite." Dore gutangira kuba yabwira uyu nguyu, icyo atazi ni uko ari sumeyiri cyangwa se nyamunini, umwe wapimaga ibiro 200. Yaje amubwira nyine ibintu byose, amubwira ati: "Se hari ikibazo wumvishe muri ibyo?" Undi agatangira ati: "Hoya, ahubwo ikintu icya mbere ni uko ngukunda, nicyo cya mbere, kandi sinshaka kuba nabona utandukana n'umuryango wawe. Kubera ko ngukunda rero sinumva ko watandukana n'umuryango wawe. None se numara kuba wakora divorce nacu, none se ibintu byose biraba bitarangiye? Ubu ndimo ndatekereza nkumva ibintu byose bigiye kuba byarangira nuramuka utandukanye nawe." Ubwo umugabo agatangira ati: "Wigira ubwoba, ibintu byose bimeze neza, wigira ubwoba. Ndaza kuba nakora ibintu byose, kandi ndaza kuba najyana nawe, ndajyana nawe. Rero ntabwo naza kuba natuma hari ikintu kibi kiza kuba cyakubaho. Rero uriya we agomba kuba yategereza gereza, akaba ariyo ari buze kuba yajyamo. Uriya agomba kuba yafungwa, agomba kuba yafungwa." Ubwo nyine niko yabwiye uyu nguyu, ariko uyu nguyu we yarasetse kuko zaba ari inyungu ze. Yahise avuga ati: "Cyane se?" Ati: "Ndakwizeye, ni ukuri njye ndakwizeye ko ikintu uvuze ikiba." Undi yahise avuga ati: "Hoya, bigomba kuba byaba nk'uko ndimo ndabivuga." Dore ngo arakuramo impeta yambikanye n'uriya icu yani, yayikuyemo, atangira kuba yavuga ati: "Byose birarangiriye ahangaha." Idore akajinya, yahise afata ya mpeta itayari. Dore ni uko nguko yahise ayinaga ibirere, arayitumbagiza, azi ngo yabonye akadomange agiye kujya yimenamo cyangwa se yitaho. Ubwo niko umugore cyangwa se umugabo nako yahise atangira kuba yavuga ati: "Guturuka ubu ngubu, uhereye ubu ngubu, tugiye kuba twabana ubuziraherezo, tugomba kuba twabana ubuziraherezo." Umugore nawe agaseka ati: "Yego, niko bimeze?" Undi ati: "Cyane, tugomba kuba twabana ubuziraherezo, mpaka mpaka." Tayari dore ni marazi ngo yabonye ikidomange yivumburiye, kandi uyu nguyu ari ku mipangu. Ibintu byose baba barimo baraganira babyumva, cyangwa se uno mugabo aba arimo aravuga babyumva. Yamuteze amajwi, ibyo aba arimo aravuga byose aba arimo arabyumva. Umugore rero yatangiye kuba yavuga ati: "Wow, kabisa kabisa, ibintu birimo biragenda uko ndimo ndabipanga cyangwa se uko ndimo ndabishaka." Reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuri like. Dore umugabo ni uko nguko yasohokanye umugore, atangira kuba yamubwira ati: "Dore ni hano nari nkuzanye ikidomange, ni hano nari nkuzanye, ibintu byose bimeze cool, ibimeze neza." Yaje yamupfutse ku maso, yatangiye kuba yamupfukura, amubwira ati: "Ibintu byose bimeze neza." Umugore ni uko nguko bamusohokanye, bamuteguriye ahantu heza cyane. Aho bamusohokanye ni uko nguko hateguye hadeko. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Hano hantu se niho wanzanye?" Undi nawe akamubwira ati: "Yego, ibyo byose urimo urabona aha ni ibyawe, ibi byose urimo urabona aha ngaha ni ibyawe." Dore umugabo ni uko nguko yatangiye no kuba yapfukama, avuga ati: "Reka nze ndiguterere ikiba kibe, reka nze ndiguterere." Dore ni uko nguko umugabo yagiye hasi ku mavi, avuga ati: "Reka nze ndiguterere." Gake gake amubwira ati: "Akira, akira, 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 ibintu byose bimeze neza." Gake gake dore n'ubwo buryo. Yahise amuporopoza, amubwira ati: "Ncongo we, none se basi naguhereza impeta, ko ngewe aricyo kintu mbona kigukwiriye?" Umugabo ntarazamo, ntatinzamo, yahise atangira kuba yamuporopoza, amubwira ati: "Akira, ndashaka kuba nakurinda ubuziraherezo, ndashaka kuba nakurinda ubuziraherezo." Dore umugore ni uko nguko yarebye nawe ibiramucanga, atangira kuba yamubwira ati: "Se basi wankingirwa niba nta kibazo, tukazabana ubuziraherezo mpaka dushaje?" Ubwo umugore niko yatangiye kuba yamwenyuramo, amwenyuramo gake gake, ariko agatangira kuba yakikiriza. Ese arabyemera? Umugabo nawe atangira kuba yaseka, avuga ati: "Wow, mbega byiza, mbega byiza, imbonye ikidomange." Ubwo niko yamuhaye intoki, amubwira ati: "Ngakira yicomekemo." Gake gake umugabo nawe agiye kuba yayicomekamo gake gake itayari. Dore n'ubwo buryo yaje, ariko agiye kuyimushyiramo yise y'imwaka, arayimucomora, amubwira ati: "Gute?" Dore umujinya, dore ukuntu yahise afata ya mpeta, atangira kuba yagenda ayizinga, ajya aho arayizinga, akitegereza umugabo. Dore nuko nguko yamurebye, umugabo nawe biramucanga, atangira kuba yakibaza ati: "Ese uyu nguyu niwe twari turi kumwe?" Dore ya mpeta yahise ayijugunya hirya, ayirenza hirya, ayirenza hirya. Umugabo nawe yarikanze ati: "Biki? Ibi ni ibiki se? Bigenze gute? Byaba bitanze iki cyangwa se bigenze gute?" Dore umugabo nuko nguko yarebye, nawe arikanga, arikanga cyane, atangira kuba yavuga ati: "Gute? Gute? Ntabyo nshaka ibyo ngibyo." Ndagatangira ati: "Congo we, none se urimo urakora ibiki? Kubera icyo ukoze bino bingibi?" Umugore ahubwo agahita aseka, yagiye haraseka cyane, aramumeneka, atangira kuba yavuga ati: "Ngareba nonaha, ireba nonaha, ubu reba, itegereze urebe neza, umeze nk'imbwa, umeze nk'imbwa, bikurangiriyeho ibintu byawe byose, umeze nk'imbwa." Umugore niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Umeze nk'imbwa. None se reka nkubaze, ubu ngubu uranyuzwe? Nyuma y'ibi byose uranyuzwe?" Undi akamubwira ati: "Urimo uravuga ibiki? Ushaka kuba wasobanura iki?" Undi akamubwira ati: "Imyaka 5 ishize wagerageje kuba wakica umuntu ndetse n'umwana ufatanyije na cu. Ibyo ngibyo se urimo urabyibuka? Ibyo ngibyo urimo urabyibuka? Ndagira ngo nkubwire ati nanjye ngiye kuba nakwica uno munsi, ndashaka kuba nakwica ibyo bintu, kandi nkazaba ndimo ndabyibonera mwese murimo murapfa. Icyo ni ikintu ngomba kuba nakora, mugomba kuba mwakicuza. Urimo urabyumva neza?" Dore umugabo ni uko nguko yarebye, agatangira kuba yamubwira ati: "Igihe cyakuziye niyiziye, igihe cyakuziye nanjye niyiziye." Dore umugore ni uko nguko yavuze. Undi akamubwira ati: "Se ni wowe, Ni wowe?" Dore umugabo yaracanganye ikiwatangira no kwikubita hasi, avuga ati: "Ni wowe." Dore yatangiye kuba yakikubita hasi, umugore nawe agatangira kuba yavuga ati: "E?" Undi akamubwira ati: "Nta yandi mahirwe." Undi nawe ati: "Cyane, yego rwose, nta yandi mahirwe nk'uko urimo urabivuga, kuko umugore wawe, cyangwa se wowe mwarakererewe n'umugore wawe, ubu buzima rero wabutinzemo. Akira, abanza urebe, urimo urabibona? Dore uyu nguyu niwe Su Meyire." Ahita amwerekana plastic surgery yakoresheje, amubwira ati: "Wambonye?" Yahise amunagira n'ibipapuro, amubwira ati: "Wambonye? Dore ni uku nguku nari imeze mbere, ni nuku bampinduye, byose biri ku gipapuro." Umugabo yahise avuga ati: "Oya, ntibikunda, ntabwo ari byo." Yatangiye kuba yagenda bireba, bireba ukuntu bagiye bamuhindagura, baramuhindura mpaka avuyemo uriya, akavuga ati: "Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka." Ubwo umugabo yagiye hatangira kuba yabibona, akavuga ati: "Gute byashoboka ibi ngibi? Gute byashoboka?" Umugabo ni uko nguko yasigaye arimo arareba, avuga ati: "Gute byashoboka koko? Ntibishoboka, ntibishoboka." Umugabo yagiye hatangira kuba yareba nk'uwari ibiryo by'umwana, ibintu bijyaho biramucanga, biramurenga cyane, atangira kuba yavuga ati: "Gute, gute, gute?" Umugore nawe agatangira kuba yamuseka, avuga ati: "Nturimo urabibona se? Hari icyo utarimo urabona aho ngaho? Itegereze neza, n'ubundi byose urimo urabibona. Utinyemo? Ugize ubwoba? Utinyemo?" Ubwo niko nyine umugore yatangiye kuba yamubaza ati: "Rero none se urashaka kuba wakongera kunyica, cyangwa se uragerageza kuba wanyica? Eka amaraso yawe n'ubundi, kuba wakica umuntu, amaraso aguhora mu biganza. Imbwira, urimo urashaka kuba wakongera kuba wanyica?" Ubwo undi agatangira kuba yavuga ati: "Gute nabitinyuka? Gute nabitinyuka?" Ubwo akavuga ati: "None se koko ni ibya nyabyo, niwe wagarutse? Ibi ni ibya nyabyo, niwe wagarutse?" Undi agatangira kuba yamureba, akamubwira ati: "None nicyo utarimo urabona? Nicyo utarimo urabona hagati aho ngaho?" Ni ibiki utarimo urabona? Hari ikintu utarimo urabona? Itegereze neza, itegereze neza. Ibyo ndimo ndakubwira niko bimeze, cyangwa se uko urimo urabibona niko bimeze. Iwarangiye wowe, we warangiye, ibyawe bikurangiriyeho. Undi akamubwira: "Turandangije, urandangije." Ubwo niko yise atangira kuba yakihagarara, avuga ati: "Ubundi gute, igute, gute?" Akamubwira ati: "Ino mikino ngenda yirambiwe, ibi ngibi urimo urakina isi ko bimeze, ingewe ibi ngibi ni ukunkinisha cyangwa se ni ugukina nanjye, ibi ngibi ntabwo ariko bimeze." Ubwo umugore niko yise amukubita urushyi, amubwira ati: "Ngende ndimo ndakina nawe." Undi akamubaza ati: "Gute wankubita?" Ubwo yise amukubita urundi. Ubwo niko yarebye, arongera aramubwira ati: "Urongera urankubise nanone, kubita urundi wowe. Gute urimo urashidikanya ko ndimo ndagukubita?" Ati: "Ndimo ndagukubita urushyi cyangwa se ndimo ndagukubita zino nshyi kugira ngo ubyuke, kuko ndimo ndabona urimo uravuga ibintu nawe ubwawe nkaho utabizi. Rero ndakeka ubu ngubu urimo urabyumva neza. Itegereza neza, ndaza kuba nakwereka ikintu ndi buze kuba nagukorera. Ntumbonere inyuma ubona nisize iminwa cyangwa nisize ibirungo, ariko ndaje nkwereka ukuntu inyamaswa ndi buze kuba nazica, inyamaswa ndi buze kuba nayica." Undi agatangira ati: "Yigo, nk'uko bivuze ndi inyamaswa, ndi inyamaswa, nk'uko bivuze ndi inyamaswa, ariko ndagira ngo mbe nakubwira ati niwe wenyine nizeye mu mutima wanjye. Rero ngomba kuba nahereza umutima wanjye n'ubuzima bwanjye. Rero ndashaka kuba nakubera umugabo mwiza kano kanya, ndashaka kuba nakubera umugabo mwiza muri kano kanya, inyizera, nyizera." Undi agatangira ati: "Se basi urarwaye? Ibyo bintu urimo urabivuga bitewe n'uburwayi urakomeje cyangwa ni uburwayi? Gabanya ayo magambo urimo uravuga. Ese urimo uribuka ukuntu wagerageje kuba wakangiza ubuzima bwanjye?" Ubwo niko umugore yahise avuga ati: "Ngewe reka mva mbere." Ubwo niko yagiye, umugabo aza yirukanka cyane, arimo aravuga ati: "Wigenda, ndakwinginze, wigenda." Umugore akavuga ati: "Ndekura." Undi akamubwira ati: "Waretse kugenda koko?" Ubwo umugore ni uko nguko yahise afata umugabo, ahita amuhindukiza. Ubwo ni uko nguko umugabo bamushyize ibirere tayari. Umugore ntabwo ari ukuvuga ngo aroroshye gusa, aranagufata akakuzinga nk'uwize karate. Yarafashe umugabo amurenza, aramwirenza. Ibi nibyo bita kwirenza umuntu. Umugabo baramwirengeje, umugore nawe ahita areba gutyo, avuga ati: "Ngewe n'undi munsi utazamenyera, wakibwa we, itoka mushenzi, itoka mbesire." Ubwo ni uko nguko umugabo bamwirengeje, ibintu ukabona ko bitameze neza. Dore yagiye hatangira kuba yasakuza, umugore nawe aza amwegera, amwegera gake gake. Yaramwifashije, aramwirenza cyane, atangira kuba yavuga ati: "Niko kigoryi, igute wowe, igute wowe?" Undi atangira kuba yabwejagura, avuga ati: "Mama we, ndapfuye, ndapfuye." Agatangira kuba yavuga ati: "Koko se ugiye kuba wanyica? Urashaka ko napfa?" Undi akavuga ati: "Cyane, ndimo ndashaka ko wapfa nk'uko ndimo ndabikubwira, cyangwa se nk'uko urimo urabimbwira. Ndimo ndifuza ko wapfa nk'uko urimo urabivuga. Ndimo ndifuza ko wapfa ukaba waruhukira mu mahoro, ariko umenye ko urupfu rwawe rutari kure, urutegereze, ugomba kuba warubona." Umugore nicyo kintu yamubwira, aramubwira ati: "Wowe tegereza, urupfu rwawe ruri hafi. Ikintu cyonyine nifuza ni uko wapfa, kandi urupfu rwawe narwo ruri hafi. Itegereze, ugomba kuba warubona nk'uko warwisabiye ku Mana. Imana nayo igiye kuba yaguhereza urupfu rwawe." Tayari yahise akandagira umushenzi, umushenzi nawe yahise yikubita hasi. Umugore nawe yagiye muri ubwo buryo, tayari yahise yigendera. Ariko ukamenya ko nyine uyu mugabo yajwemo, ibintu ntabwo bimugendekera neza, ntabwo byamugendekera neza. Uyu nguyu we byamurangiriyeho. Ntabwo wakora ibibi nka bino n'ubundi ngo ibintu bigukundire. Reka, ariko ubwo se byagukundira mu buhe buryo? Kuno mugore yaje aje kwihorera, kandi akaba atangiye kuba yabigeramo, yaje gake gake abajyamo, none ibintu byose arimo aragenda abikora pole pole, gake gake, ubona ko nta kibazo na gitoya ibirimo biragenda byatanga. Rero reka mbe nakubwira ati tugasoreza aha ngaha, tuvuga ati ibintu byari good. Ejo tuzareba agace gakurikiyeho, tureba ukuntu byagenze. Uyu mugore se azabigeraho yihorera, ibintu byose bigende neza? Njye nuko nguko nareshyaga. Ariko mbere y'uko tugasoza, reka mbe nakubwira ati reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona, cyangwa se waba wayibonye iramutse yagushimishije, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ko ni umunsi ku munsi, ariko akejo ko. Nako n'ejo kazaba kahageze. Ntimuzagire ikibazo ku nkuru, ntimuzazigireho ikibazo. Umunsi ku munsi tugenda tubameneramo inkuru. Reka mbe nakubwira ati bye bye, ciao ciao.